turabasuje twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru igisupusupu yanditswe na Edi Rwibutso. Inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Tugeze ku gice cya 23 cy'iyi nkuru yacu. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 22 cy'iyi nkuru nari ngeze hanze mu gihe nari nkitaba Ella abankubise urushyi rwiza mu misa nkagira ngo si Ella nzi. Yari ahise ahindukira aragenda ngize ngo mucakire mwishyura abantu bakoreraga mu wundi muryango barasohoka ndiyumanganya ngo navonse basubira muri salo. Ubu se koko kuki Ella yarakubise andi yabakomeje kumurakarira se cyangwa reka dukomeze inkuru yacu ngende donatuwaje neza. Nagize nishima mu musaya amaso yari yazenze amarira nkomeza kwiyumanganya ariko umugore nari ndi gusokoza barambajije we ariko banze ibyo nkese ari byo ubundi ko numvise igisa n'urushyi uriye mukobwa wasohotse arakaye niwe ugukubise cyane cyangwa ni umugabo usanze muri kumwe arakwemeza njyewe urushyi rugenda gutese reka nta rushyi ntarwo we nyamara narwumvise kirika niba rundi ariko narwumvise kabisa numvise ngo pya njyewe ngo pya we nurushyi yewe ubwo se urabona ndi umwana kutamenya kumva amajwi ngo menye ikibaye ahubwo se guhoye iki. Naribye gukomeza guhakanambura n'ubundi nta mpamvu yo gukomeza kumuhisha maze ndamubwira njyewe wahora n'iki ko umukobwa nkubise we agukubise aguhoye iki se kandi njyewe cyahese ko ntacyo mbwiye mbaye nkimugera imbere abararunyabije da ngize ngo mufate mwishyure mbona bitaba ari byo kuko dukorana ngo indi miryango ihorore we oya nta mpamvu yo kurwana n'umukobwa none se ko atakurusha imbaraga ahubwo buriya hari impamvu arugukubise witekerezeho njyewe aha we niba mukundana ubwo nyine hari amakuru yamenye niba umuca inyuma njyewe reka uriya mukobwa ni nka mushiki wanjye nkeka ko niyo yaba wenda mfite amakosa atagakwiye kubigenza kuriya ahubwo twakwicara tukabivugana we abantu bose riga ntibakire ibintu kimwe ihangane nyine ubwo mirire uzaba umenya icyo uzize. Nakomeje akazi bitinze uwo mugore ndamurangiza aranyishyura ndamushimira musaba kuzagaruka arabyemera aransezera aragenda. Muri ako kanya nibwo nongeye kwitsa umutima nibuka ibyari bimaze kumbaho ariko mbura impamvu numvise umujinya muri njyewe nkubita mu kiganza ndasohoka ndakinga ndeba kujya aho mbuyo Ella n'abandi bari ariko numva ntabwo nakwicara imbere ya Ella. Nabivuyemo mfata inzira itaha mu nzira nahambuye yarampamagaye ambaza aho ngeze njya aho bari ariko mubwira ko ntakije akomeza kumbaza impamvu nanjye nanga kumubwira. Natekereje kabiri nibuka uko yamfashije nibuka ko ariho utumye kuri iyo saa mfite icyizere nibuka ukuntu nari narabuze aho ubuzima bwerekeza mu gihe nkiri muri ibyo umumotari yarahagaze. Motari twagiye bose njyewe tujya hehe motari aho ugiye none se simbona usa n'uri gutega moto njyewe urantwarira ubuntu se motari oya uranyishyura amafaranga urayafite nayabonye ngariye mu mufuka n'ikimenyimenyi wari uri kwiyumvira uyatera imigwi ngo wumve ko bivamo. Muri ako kanya nuriye moto kuri moto niho nakuye igitekerezo ko ndacunga Ella atashye nkamwubikira nkamuca pinci nk'ebyiri nawe akumva uko bimeze ubundi tugacwana bikarangira. Nagize mbaza mbuye aho bicaye arahandangira ngenda mbasanga nanjye ndicara bazana icyo kunywa. Narebaga Ella ngaheka inyamenyo nawe nta mishinyiko yandebaga adahumbya hashize akanya tutavuga maze mbuye afata umwanya mbuyo sasa rero ndabona mutavuga sinzi icyabaye ariko uyu mwanya reka mbashimire ko mwitabiriye ubutumire bwanjye kabisa. Uyu munsi niwo wa nyuma nkerekeza hakujya muri Kongo iwacu. Impamvu nabatumiye ni ukugira ngo mbasezere ahasigaye mujye munywe muhagi tuzasubira igihe ntazi. Twakomeje gucicika mbuye akomeza kwibaza ibyo ari byo ariko bikomeza kumucanga ndetse n'aba bakobwa twakoranaga baguma mu rujijo gusa barabyirengagizaga bakaganiriza mbuyo. Nakomeje guhembera umujinya nibutse ibyanjye na Ella nibutse umunsi wa mbere duhurira mu bukwe tukamenyana nibuka uko twabanye nyuma akaba umwizerwa kuri njyewe numva ntabwo mbyumva neza
nongeye kwibuka amabanga namubikije nibuka uko yanyishushanyagaho anyereka ko nta cyasiba icyizere cyanjye nawe, nongeye kwibuka ukuntu yiyamye cyiza ndetse akaduca hagati, mbona ko hari icyo bivuze kindi. Mbuyu yakomeje kundeba hashize akanya. Mbuyu, Andi, umva gato tuvugane. Twarahagurutse twigira hirya gato maze atangira kumbaza cyane icyo nabaye, ariko nkomeza kumuhakanira birangira munaniye dusubirayo. Mu gihe njye na Ella twarebanaga y'ingwe yarahagurutse amanuka agana hepfo kuri toilette, umuriro urabuze. Mpaguruka vuba nerekeza aho yari amanutse ngo umuhe isomo ibyacu birangiriraho. Nabaye ngitera intambwe telefoni birasonyeye mu kureba impamagaye yari igisupusupu. Narahagaze ndayitegereza nyisubiza mu mufuka nkomeza imbere irikupa. Ako kanya nanone yongera gusona sinzaho nakanze nkomeza imbere, umuriro buragarutse mba mpingutse kuri Ella wirebaga muri miroir yari imanitse aho. Nahise muhindukiza vuba akimbona ko ari njye watangira kunyiyaka avuga cyane ku buryo abantu bari aho hafi batari kubura kutwumva. Ella, ndekura se nyine, ndekura, wimfata Andi, ndekura ariko. Muri ako kanya nagiye kuzamura urushyi numva umuntu urufata inyuma, mu guhindukira nahuje mu maso n'umusore nazi. We, nta soni, uratinyuka ugasanga umukobwa mu bwiherero ugashaka kumukubita? Ella yahise atangira kurira. Ella, yaranyishe we, mumumbarize icyo amora, njyewe Andi sinzi icyo nshakaho. Natangiye kubona abantu baza biyongera ncunga bahugiye kuri Ella mbaca muri humye ndanyonyomba ncaho. Nazamutse nateye intambwe ndende ngo mvaho, nkigera mu muryango usohoka mwaho twari twahurijwe no gusabana numvishe Mbuyu inyuma yanjye ampamagara. Nica amatwi nkomeza kugenda, akomeza kuza nkurikiye ndetse ngeraho ambwirana igihunga. Mbuyu, Andi, Grafra, kweri ibyo ukoze ni biki wan? Ukubise Ella koko? Nkabona namurebana nabi burya wari umufitiye umujinya. Njyewe, Mbuyu, kabisa ndikusubireyo. Ankisa ujya ariko ntacyo buretse agenge. Nakomeje gutera intambwe ndende, Mbuyu nawe akomeza kunkurikira ari nako ambaza cyane uko bigenze n'icyo dupfuye. Mbuyu, Grafre, ibi nibyo njya nyiwacu kwivuga kweri? Ibuka ukuntu we na Ella mwishimanaga akakunzanira nkakwakira neza tukabana, none mu gihe cyo kubasiga amashimiro ko mwambaniye neza ntimumfate nk'umunyamahanga basize mu Rwanda. Oya kabisa. Ese ubundi ubwo urabona warwana na Ella koko? Ibaza urusaka avugisha abantu bose bagahurura kandi wasanga wari unamufasha gusa. Uzi ko ashobora kwitura hasi cyangwa ukaba wamukomeretsa bakagufindira ihohotera. Ntabwo nari nzi ko burya ugira umujinya wahatari kweri. Natekereje kabiri gusa uwo munsi nibwo namenye ko ngira umujinya udasanzwe koko, ahubwo murandura nduzi. Ntawimenya uwo munsi nanjye narimenye ibyo nabwiraga abandi, nanjye menya ko ndi umuntu. Twahagaze hepfo gato y'umuhanda ntangira kubwira Mbuyu bike mu byanjye na Ella, gusa namubwiye ko ntazi icyamuteye kunkubita urushyi akaba ariyo mpamvu nari ngiye kumwishyura. Mbuyu yahise ambwira vuba. Mbuyu, ntabwo byumvikana ariko gute Ella yapfa kugukubita gutyo gusa? Reka urampishe, bishoboke ko hari ibyo mwari musanzwe muziranyeho mbere wowe nawe mukabihisha wa mukobwa. Hajya n'indera njyewe igisupusu nako cyiza se? Mbuyu, uwo kuko buriya niba utabizi gutendeka si byiza, baraje ahubwo bagushyira mu nteko bakujumba urutoki mu mutwe bakubaza impamvu utinyuka kubajya imitima. Njyewe, Mbuyu, kabisa ibyo ntibishoboka. Irazi ibyanjye na Keza kari niwe waduhuje, ntako atagize ngo nkunda n'igisupusupu nabonye nkayoba inzira igana iwabo. Sinzi niba hari icyo nawe narahemukiye Keza akaba ariyo mpamvu yankubise, gusa niba kinahari ntabwo yari kubigenza kuriya, kandi ari umukobwa wambereye byose nubahaga nka mushiki wanjye. Niyo mpamvu umujinya wabaye mwinshi nkiyemeza kwihorera. Mbuyu, oya kabisa Andi, waba usuzuguritse, ahubwo utaha utekereze neza icyo yaguhoye. Uko biri kirahari, naba yanaguhoye ubusa nabwo tuzi. Ntiwihorere, ubwe niwe uzaza kukwisabira imbabazi. Njyewe, Mbuyu, ariko urumva namwihorera kaba ari agasuzuguro. Mbuyu, taha ugende utuze, uzaba umbwira kuri telefone, kandi ibi ntibitume ucika intege zo gukorera hariya twubatse izina kubera Ella.
aha nkura ahubwo arebye nabi niwe wahava. Twatandukanye dutyo ngenda mbuyu nkomeza mu rugo, nari nanibagiye ko Karara ari mu rugo, nabyibutse nsanze itara ryaka. Narakomanze nkomeza gukomanga ariko sinumva aza gukingura. Nyuma y'akanya katari gato nkomanga, urugi rwarakingutse. Karara, ahwi, ese ni wowe Andi? Nizere ko aribwo ukiza udakomanze ngo umbure. Ahwi, agatotsi kari kanyibye. Njyewe nta kibazo. Karara, ko mbona se umeze nk'uwarakaye byakugendekeye bite? Njyewe nta kibazo Karara, nizere ko utanagirije wariye. Reka njye kwiryamira mu gitondo ndaguhaye amafaranga yawe ukomeza urugendo ujya. Karara, none se wowe ntabwo ujya Andi? Njyewe oya ntabwo njya, uramukina h'ejo. Nasize Karara aho arakinga, nkomeza mu cyumba nkuramo inkweto nicara ku buriri. Natangiye kwibaza byinshi, ndagenda njya kure. Nashigutse numva telefone isona, yari Keza. Nongeye kwitegereza izindi gisupusupu nari naranditse kuri nimero ye, ntangira kubona neza ukuntu kuva twamenye nasigaye nyitaho cyane ibyo ntakekaga ko byabaho nkimubona. Nongeye kwibuka uko ubwe ari usiga atanga umwanya we, amafaranga ndetse n'ibindi akanyagira kuruta uko nanjye nabikoraga. Natangiye kwibaza niba naracitse intege mu rukundo, nkamukunda urw'agahararo kubera ubwiza bwe, akaba ariyo mpamvu era yaba yankubise urushyi. Nkiri muri ibyo telefone yongeye gusona, nanone yari we. Nakanze Yes none nshyira ku gutwi, mu kwitaba numvise ijwi itari rya Keza ahubwo ari irya Vava avuga agasakuza cyane, asa nawe atabaza. Ndikanga cyane. Njyewe oya Vava, vuga witonze. Mbwira witonze, ubaye iki? Tuzi ari kumbwire. Vava, Andi, nahoze nguhamagara ngo uze udutabare. Njyewe ngo mbatabare? Vava, Keza yarwanye n'umusore waje hano none. Keza yarwanye n'umusore waje hano none. Njyewe ngo hashize akanya Vava atansubiza, maze numva ijwi rya Keza. Keza, Vava, ninde uri guhamagara? Mpereza ndebe. Nahise menya ko Vava yihaye telefone akampamagara. Nabonye neza kandi nishimira ko nawe yamenye ko nifuza kuba umutabazi wa mbere wabo. Nyirakarira kumenya ko uwo muginga waje gusagarira igisupusupu. Keza, hello Andi, bite? Numvise ijwi rya Keza riyungure nk'ibisanzwe biranshanga. Nari nzi ko aranyitabira mu buriri ndetse numvaga ngiye gufata inzira nkajya kumureba muri iryo joro. Nahise menya ko Vava yanyinishaga. Njyewe, Keza, umeze neza? Keza, meze neza. Bite se ahubwo wowe? Njyewe, oya mbwiza ukuri, umeze neza? Keza, utabyemera se Andi? Meze neza ariko ntabwo bisanzwe, kunyumva bigoranye, wagira ngo hari andi makuru ufite. Njyewe, Keza, Vava amaze kumpamagara ambwira ko hari umusore waje ubonye kubasagararira mukarwana, mukantabaza ariko simboneke. Keza, mbega Vava, uzi ko nta banga agira? Njyewe, mbwira, kuko se nibyo? Keza yacecetse gato akomeza guceceka ngira ngo yagiye. Ndongera ndeba niba akiri ku murongo, ndongera kumubaza koko niba ibyo Vava yambwiye ari byo. Amaze kwitsa umutima. Keza, Andi, nibyo, ibyo Vava yakubwiraga nibyo. Njyewe, uwanyegereza umushenzi nkamukura amenya abandi bakazajya bajya inyama hoti isozi, akajya asekera mu gipfunsi nk'imfunira. Igisupusupu cyarasetse ndikanga. Natangiye kwibaza nanjye ibyo nari maze kuvuga. Numvise akomeje guseka, nanjye ndiseka. Nta kundi bujya kuko inseko y'umwe izirandura. Keza, mbega Andi, sha nawe wamenya gukabya. Njyewe, Keza, ntubifate nk'ibikabyo. Ibyo mvuga nabikorera kugukunda. Ntabwo nari gutinyira ijoro nari kuza nk'iyagatera ngakweturira kugukiza umwanzi, ahubwo nari ngize ku muryango. Keza, sha humura rero nta kibazo byarangiye, ariko ubundi mbona uti? Njyewe, ushatse kumbwira se ko wamurwanyije ukamutsinda? Keza, reka
umuntu urwana ashaka kuguhobera ku ngufu se ubu yananira koko? Njyewe uwo washakaga kuguhobera ninde Keza? Keza ntabwo umuzi, ni umusore waje gukodesha ya nzu yo mu rugo, ubwo yatashye yahagaze ngo ntiyajyama ntamuhobeye. Njyewe uyu urambeshya Keza, ubwo se utega amaboko ukamuhobera? Keza ubundi nabikoraga nk'umukiriya wanjye bisanzwe, nako nk'umuntu uba mu rugo, ariko uyu munsi yabigize birebire turashwana. Hakize akanya gato ntavuga, maze nongera kumva Keza ampamagara. Keza, Andi kutavuga? Ubwo kandi wasanga uhise urakara. Nihagazeho ngo mwereke ko ntarakaye, kandi mu by'ukuri koko nari narakaye, nari nafushye mu magambo make, gusa impamvu nihagazeho nanone ni uko nari nzi ko mfuhira atankunda amfata nka musaza we. Njyewe ntabwo nari nzi ko ya nzu yabonye umukiriya, buriya se nta bakobwa bakodesha wari kubona? Keza none se abakiriya bose si bamwe Andi? Njyewe oya, ubwo se ntacyo bibonamo? Ntabwo ari bamwe, ahubwo iyo umbwira ko wabonye umukiriya w'umusore nari kwemera nkirirwa mu muhanda nshaka umukobwa cyangwa umugore, ubwo se yaza kuba ari umukobwa mubana wari kuwuhangayikishijwe n'uwo musore? Keza humura nta kibazo, ndi mukuru Andi, ntuzahangayikishwe nanjye, kuko iyo nza kuba ntarimenye mba narabaye ikimenya bose. Ahubwo mbwira ejo se nzahagire sangaye? Twatangiye gupanga njye na Keza uko azaza nkamusokoza ibyo nari narahigiye kuva kera. Ibya era nanze kubimubwira ngo mbanze ndebe aho bigana, ndamusezera. Byari bigeze nka saa sita z'ijoro. Mu gitondo nakangutse mbara amafaranga nari ndimo Clara ngo muhembe akomeze urugendo. Mu gihe nari nsohotse nasanze yamaze kwitegura rwose ntegereje n'igikapu. Nasubiye mu nzu mfata 25,000 ndiyumvira gato. Hakize akanya nasohoka ndayamuhereza. Clara, urakoze Andi, ntugire ariko ngo nazanywe n'aha no kukwishyuza. Nyafashe kuko nyabonye nyakeneye cyane, yewe nyakesha Imana. Ni ukuri guha umugisha pe. Njyewe warakuze cyane Clara, ariko si ubu werekeje hehe? Clara, yewe nanjye ntabwo mbizi pe, nuko nyine byabaye itegeko. Njyewe ese ubundi Clara, ko wambwiye ko waje kubana na mukuru wawe ngo umutinyishe bikagira aho ugira aha, kuki utabonye byanze ngo wisubirire mu rugo? Clara yaracecetse gato. Hashize akanya numva umuntu witsamuye munsi y'inzu ndikanga. Njyewe uwo ninde? Nta muntu witsamuye wumvishe? Clara, namwumvishe, ariko se ntabwo uzi ko hariya hepfo harara umuntu? Njyewe ngo Clara, harara umuntu rwose nanamugaburiye nijoro? Njyewe ye? Muri ako kanya nibwo nibutse umunsi Clara aza. Namanutse hepfo nkabona umunsi y'urugo hari umuntu wahashashe usa naho aharara. Kuva uwo munsi ntabwo nigeze nongera kubyitaho. Ako kanya namanutse nihuta ngo njye kureba uwo ari we ngo ansobanurire neza. Mu kureba, yawe uyu ninde ukomeje kurara hanze kwa Andi? Ibya Era na Andi se kandi birarangira bite? Ubu se barakomeza gukorana kandi bameze kuriya? Umubano wabo se buriya urangiriye hariya? Keza se nabyumva biragenda bite? Aha, ntuzacikwe n'igice cya 24 cy'inkuru yacu Gisupusupu. Dukomeje kwishimira uko mukomeje kubana natwe muri iyi nkuru, gusa muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Gusa niba wanacikanwe no kureba ibice bibanziriza iki, nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Kugira ngo izi nkuru zikomeze kugeraho mu wa mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Jye na Donato waje neza, ibihe byiza.